twagushije ishyano mu giturage wacu. Duterwa n'umurozi, gusa umurozi si ikibazo kuri njye. Nubwo nawe atigeze azanwa n'amahoro. Ikibazo ni mwene mawe, twonsibera rimwe. Yatwawe n'abagabo ntazi. Gusaba inshingano kuri njye kumuhinga ngo mugarure mu rugo. Nzamena amaraso kuza tumaza n'amarira ku matama. Niyo byaba urushishi nzarwicisha imarabiti. Uravuga nuvuga. Uravuga nuvuga. Ntabyo mbabwira, ntabyo nshobora kubabwira. Ntabyo mbabwira. Rega nongeye mbasuze rero nanabaha ikaze cyane mu kiganiro cya sinema mu makuru ya sinema nk'uko musanzwe mubimenyereye mucyumva iri ananga muhita mumenya ko twinjiye mu makuru ya sinema kandi bwa musanzwe mubimenyereye ko ari Geparu uyabagezaho uyu munsi nk'abandi kumwe n'abashyitsi cyangwa se n'abatumirwa banjye bavuye muri Tumbuktu. Aba rero nabakinnyi ba filme Kanji. Kanji ni filme imaze igihe ikunzwe cyane muri iyi minsi. Ni filme imaze igihe irimo iratira abantu benshi bitewe n'imikorere yayo, bitewe na story iri unique ifite. Akaba ari na filme ubona ko ifite icyerekezo. Ni filme iri kuvuga ku muco nyarwanda cyangwa se nyafurika, reka tubite nyafurika. Ni filme iri kuvuga ku muco nyafurika ariko ikavugamo urukundo, urugomo nibindi byinshi bigiye bitandukanye. Ibumoso bwanjye rero ndi kumwe n'uwitwa nde? Gatoto Sympathique. Gatoto Sympathique. Mu buzima busanzwe. Nkaba nzwi nka Kanji, muri Kanji. Nkaba nzwi nka DJ Lioni. Nkaba nzwi nka Lion again. None se nkuba? Yes. Ubuzima busanzwe ni ubu? Ubuzima busanzwe? Uyu munsi hano nicaye. Nibwo buzima busanzwe. Eh. Usanzwe umukozi wa TV tennis. Yeah. Ubivuze ubuzima budasanzwe. Ubusanzwe ni normal life n'ubundi nsanzwe mbamo. Ariko itari normal life ni bwa buzima uri kumbona ariko muri televiziyo ariko mboneramo. Aho ari kundebera njyewe ntari tutari kumwe. Ubwo budasanzwe ubwo ngubwo. Nubwo ngubwo. Ubwo budasanzwe ni ubu rero. Nubwo ngubwo. Ubusanzwe ni ubu ngubwo ndimo. Akazakumbira. Reka nigire uburyo byanjye. Uburyo bwanjye ndi kumwe nande. Ok, murakoze. Uri kumwe na Arida Mutegwaraba. Nkaba nzwi muri filime ya Kanji Seri. Nkaba nitwa Ina. Ina. Yeah. Duhere ku mateka ya Kanji. Kanji bishatse kuvuga iki? Kanji ni iki cyangwa se kubera iki mwatekereje iriya filime kwita Kanji? Mbo, ku itangiriro njya gutekereza Kanji ni nyandika nabashatse kuzana ikintu cy'umwihariko gitandukanye n'ibyo nsanzwe mbona n'ibyo nsanzwe mbo suko bitabaho ahanze ku isi ahubwo cyane cyane hano mu Rwanda wacu gikurikiyeho Afrika noneho cyane cyane nicyo byo nkunze nibyo bintu nkunze kureba cyane cyangwa se gushimangira cyangwa kugaragaza umuco nyafurika cyangwa se nibyo nibiba muri Afrika muri rusange. Then biba ngombwa ko ntemvuga ni Kanji ndeba ya mazina nyina akomeye cyane nyina umuntu yumva akumva Kanji. Okay. Nigitse. Yakumva Ina kato mbara kanu karis mufu koroshye yakumva Maya akumva nakantu yakumva Olenku. Ugatumba kare kintu. Okay, uyu muntu. Abati ariko Olenka ashobora kuba kina ari nk'ikintu cy'ikinyamahane. Mubi cyane. Kabisa. Ayo mazina ahita muneza. So, ndavuga ni Tanzania kanji bisobanura nyine mitana nahimba nanahimba igisobanuro cyayo bitewe n'uburyo ngewe nkeneye ko inkuru igenda yitwa. Kanji muri dictionnaire yanjye navuga ko bisobanura muri dictionnaire ngo yo muri Tumbuktu. Yo muri Tumbuktu voilà. Now yes. Bivuze kanji bisobanura umurinzi. Umurinzi. Yes. Bisobanura umurinzi.
bivuga ngo ni nawe wanditse iki ni nawe nanjye wanditse na story ni yawe yego yego ni igitekerezo cyiza uko nkiyuvuze ngo wahimbye na dictionary yawe abantu wenda batamenyereye sinema ntago babyumva neza ntago babumva uburyo wahimbye dictionary yawe reka nubundi byose tubona kuri isi ubundi ngiye nizera ko umuntu yizera icyo ashaka kwizera kandi akemera icyo akeneye kwemera kuri ubu ngubu nitwa sympathique ubu ntihabuze umuntu wa mbere wazanye igitekerezo cyo kuvuga ati sympathique sympathique ni ikintu cy'igikundiro ikintu ni umuntu cyangwa se ikintu gikunzwe na buri wese cyangwa se cyorohera buri wese cyicisha bugufi urumva avuga ati ndakita sympathique icyo gihe rero uzaza bwa kabiri gatatu kane gatanu kugeza kuri miliyoni azabifata gutyo n'ubundi nanjye kanji rero numva ko kanji umurinzi okay uri umurinzi umwana uzavuka ejo uri na mama Claudine azabyara Claude bamwite kanji mama Claudine nende ubwo mama Claudine yuvisha nubyara Claude uzamwite kanji Fite impano nshoboye gukina aza kumpamagara nitabira casting birangira ankastinze nyine ndakora ubonye irore yego rore ukina uri mushiki wa kanje ariko ntabwo ubuzima bwo bukorohe muri mu buryo ukinamo ntabwo ubukina muri condition nziza mbese muri filime ariko ntabwo ndi kuvuga ngo mbese muri filime ubukina uri guhigwa cyangwa se warabaye captured uri gukorera itotezwa ibintu nk'ibyo so nk'umukobwa ibyo bintu iyo hall ntago yakugoye ntago navuga ngo yarangoye cyane ariko ntago byabura urabona nk'umukobwa abakobwa tugira imbaraga nkeya iyo bakwirukansa kuriya kenshi ukunda kunanirwa cyangwa se urabona nko kunzirika hejuru ariko narabikunze kuba barayimpaye narabikunze nashaka kuza kugaruka kuri icyo kintu cy'uburyo bakuziritse nabonaga biri wabibashije kugira ngo bakuzirike ku giti uhagume n'iki amakuru angeraho nuko ngo ushobora kuba waraheze n'umwuka cyangwa byagenze bite wenda reka ntangire ku kantu ka mbere kuri scene ya mbere igaragaza umukobwa yirukanka naje kunanirwa naniwe ngira isereri byatari birangije nza baza kumanika bamanika hejuru ntafite imbaraga habe na gato ariko bira bintu byamfashije gukina ya role nuva ngo kuri ya tubona uyikina neza actually ntago yari wowe byari umunaniro oya nanjye ubwanjye ndabizi arabizi yuko ndenze ariko nyine n'umunaniro nawe wamfashije makandi gato none nko kugira ngo witegure role yawe cyangwa se witegure gukina karakteri yawe nta kintu bigusaba wenda ngo uvuge uti niba iyi karakteri igomba kuba iri fit niba iyi karakteri igomba kuba iri kwiruka nko mu ishyamba ngo utangire ukora imyitozo uvuge uti nshaka kuba ndi fit kuri karakteri yanjye weho ntacyo iriya karakteri ya ina ni ina harya nta kiriya karakteri ya ina yigeze gusaba ngo uvuge ngo iyi karakteri irimo iransaba gukora ibi kugira ngo mbe ndi fit cyane nko kugira nk'ikintu cyo kugira ubwoba ntabwo wakifata ngo ugire ubwoba gutyo tu urabanza nyine ukareba nibwo wakora kari hasi uri mu rugo ukajya nko muri miruwari ukareba ukuntu uri bugire ubwoba mbese nyine iyo ubanje gukora kari hasi gato bigufasha gukina scene neza ukajya muri role neza iriya filime irasa naho itoroshye kuyikora ni iki cyabagoye cyane kugira ngo iriya filime ibe iri kuri screen uyu munsi mu bintu byangoye ni ukubona uwakina ari mushiki wanjye n'uzakina ari uwo bita Kanyama nifuzaga umusore w'umusinzi ubwo Kanyama mpita numva ari nk'umusore unanutse ufite akavuyo si gutyo sasa wabyumva yakundaga inyama
kundaga inyama, kundaga inyama akabari nk'akazi izi ikuntu umusinzi mubi cyane ariko kandi mu buzima bwe busanzwe ntago yanywaga inzoga ariko aractinga nk'umuntu wasinze ukabona kuko yasinze completely bamushize mu kigega cy'urwago cyangwa se bamudubiye so rero ibyo bintu byarangwe kumubona uyo muntu biza kuba ngombwa ko ntegereza kubona ubitwa Maya nifuzaga umukobwa ugaragaraho uburanga nyine bugatractinga buri muntu wese biramvuna kumubona nawe nyuma nubwo naje guhura nawe ndamuproposa numva arabyemeye iki ndavuga ni thank you no akandi kantu kamwe kasa nkaho kangoye ni ukubona umu editor mwiza ufite kamera nziza iri kuri standard nziza nanashimira umugabo witwa James editor mwiza cyane yampa ishusho nange ntexpectingaga umaze kubona iyo team ya production noneho ni iki cyakugoye umaze kugera kuri set haba yakanje ibimeze kanje kuno ibimeze reka mpere ku mukobwa witwa Maya Yitwa Maya muri kanje yego umukobwa mwiza yitwa gute mu buzima busanzwe yitwa Mutoni wa Senadi yes yego bo tujya kuri seti barasetinga amakamera sound iki mwambare iki turi gukina turakinye ubahantu ari yatangiye gushya ubwoba uko byagenda ko zabatara abatagiye kudaburiza arayamenye tu amenye bangatu rero turi gukina ivubirira murye abo kuko abantu twakinye ari yaramavumye ishyamba ivubirira murye abo uburyo avuga ngo avuge bakatinge turi gukina no umukobwa please w'inzobe ivurya ari muri ku kibero iramurya kuko arabyimba twarabibonye arabyimba abo uburira abo ubuseka ari ki arajundira ndatangira Maya urabizi ko mukunda uvuga imirongo yawe ndavuga dialogue zanjye ndi mitoma myiza cyane iki ntabwo ariko byumva ubwo ngiye kubera mbona yaraturitse avuze ati ivu birirandi ibyo zibiri muri sikiripiti gore ngo ni ukuri ko imana ivu birirandi umukobwa turakatinze icyo gihe twamaze nk'amasaha atatu twicaye dutegereje ko ahora asubira ubuzima busanzwe neza ariko ntacyo yabaye gusa harabyimbye nyuma y'umunsi turongera turamaze se waba bimeze bite ngo byabyimbutse ariko urumva ukuntu yari yafashe mwakomeje shoot uwo munsi cyangwa mwararindiriye hanze twese tuyisubika iyo scene yanjye nawe dukora izindi uruhande rwawe nk'umukobwa ubona habaho challenge cyangwa se habaho nka competition y'uburyo mwactinga muri abakobwa nk'iyo wenda uri kubona abandi bakobwa kuri set yawe kuri set muri gukoreraho uvuga uti nshaka kuba mwiza kurenza bari abakobwa cyangwa mubikora mute mukorana mute so wenda ukuntu dukora ntago babactinga kimwe ariko nanone ntago tuba turi muri competition ashobora gukora akantu yakica nkamubwira ngo hano bikore gutya na gutya cyangwa se nanjye nabikora akambwira ati bikore gutya na gutya ako ntabwo tuba turi muri competition yego noneho nk'iyo ubonye mugenzi wawe ni urugero yaba umukobwa yaba umuhungu ukabona cyane cyane urabona nko ku bahungu buragiye ntabwo nanga competition ngiye ntabwo ngo nanga ngo ndayikunda actually ndayikunda ku buryo nk'iyo ndi kuri site nkabona umuntu akoze ibintu neza nabwo okay maybe next time ubyumva ngomba gukora byiza birenze kuri ariko wenda umuntu akagenda nko muri karakteri ye arimo ntiyice karakteri ngo kugira ngo akore byiza kurenza ibya mugenzi ariko hakazaho nyine icyo kintu cyo gukompeta kugira ngo filimi ise neza nk'iyo ubonye ayikinnye nawe ntabwo ujya ubona se wenda yayikinnye nka nawe ukavuga ati iriya roli yawe waza kuyiba oya birashoboka ariko ntabwo bavuga ngo iyo baza kuyima ahubwo kugira ngo kubera ko hari ibintu tuba dukora biba ari ibyacu ntawe ntabwo mvuga ngo kuko ntuzakinye nabi ngo njye nikina neza muri comment bazavuga ngo uriya yakinye neza cyangwa se nabi ahubwo njyewe ndamubwira ngo kora ibi ngibi cyangwa se nawe akaza akambwira ngo kina gutya na gutya ariko atavuye muri karakteri yiwe kuko ibintu byo gukina filime bisaba wowe ubu bwawe nujya kwigana runaka birapfa
ariko bitavuze yuko wakora gato agakosa umuntu akagukosora. Yego. Musaza wanjye ni umugome. Mwebwe aramutse ababonye. Yabaca ubwo bugabo bwanyu kabutungira ku giti. Kabumanika hejuru n'ibisigaye. Erega. Utarandikwa garami. Agira ngo ijuru riri hafi. Ukina uri mushiki wa kanje ariko ukina umeze nk'uwatwawe bunyago cyangwa nk'uwashimuswe ibintu nk'ibyo byatewe n'iki byatewe n'urwo rufunguruzo simba yavuze hari ikintu nyine cy'urwo rufunguruzo baba bashaka kandi urwo rufunguruzo nani ngiye kumena amabanga oya n'ukuvuga ngo urwo rufunguzo birashoboka ko yaba ari wowe urufite birashoboka ko ari ngiye cyangwa se musaza wanjye rero kugira barubone bagomba kuri umwe muri bo umwe muri bo niba atari ibanga kuko filime itangira musaza wawe azi ko kanje azi ko mushiki we yapfuye ariko bakaza kutwereka ko mushiki we akiriho ndetse akaza kujya kuri misiyo yo kujya gushaka mushiki we niba atari ibanga uzamugira hakiri amahoro ko mbona bahora bamukubita urebye ko biri kose ni amahirwe njye nabyita nk'amahirwe icyo nabwira abantu ni uko nimba bakeneye kumenya suite yabyo n'ubundi baramukubita koko bakamutoritira bakuri iki nanjye aho mbandi ntago mba mfite amahoro kandi ni twe twenyine tuba twarasigaye turi imfubyi ni iki kikugora gukina role ya kanje iyo hajemo ibintu by'imirwano ndananirwa koko kabisa kandi nk'ubwo episode ya kane izasohoka hari abantu nkubitwa n'abatipe batanu bakankubita koko bakampanura ku musozi ku manga nk'ibirandura aho naho bafashe take eshatu ariko ibaze ku musozi ushobora kubiranduka ikintu cy'iminota ibiri uri kubiranduka iminota ibiri ugenda gutyo wikubita ugarukano nungu hano mu itako ndacyafite akabazo unyibukije umusore witwa Ashile niba ari kutureba turamusuhuje Ashile yakinnye filime muri za 2014 ariko iyo filime yasohotse nka 2015 nawe yamanutse ku manga nka gutyo amaze kumanga ariko hari ukuntu ubwo ikintu ngiye kukubaza sinzi niba kiri gihuye neza nibyo waruvuze ariko hari ukuntu umukinnya ashobora gufata initiative urumva urabona hari ukuntu dukora location scouting tukareba amalokasiyo tuzakoreraho n'iki iyo filime nijye wari muri directing actually nyuma twabonye imanga yagomba kumanuka ibyo byo byari muri script yego ariko tuyisubiyeho dusanga imanga yaratengutse yakubera amazi n'iki yaratengutse none imeze nk'iyakakaye ukuntu urumva tuhageze ndavuga nti ibi bintu biri risk ntago nakumanura hano urumva wapfa ntago wagira epfa urumva umutipe yarambwiye ati urabona reba isaha twageraga kuri tele saa moya saa mane n'igice tugatangira shoot arambwira ati twaje hano kandi twaje dufite igikorwa tugomba icyo gikorwa turagikora tuve hano kirangiye noneho ingaruka tuzazirengera nyuma actually ni ikintu cyampaye motivation nk'umudirector ndavuga nti iyaba bakinnyi bose bari bafite spring yingi kandi koko yarahamanutse ku buryo yahamanutse imanga yose yahamanutse nifashe mu maso numva ntashaka ka nko kubireba mvuga ni ndaza kumenya ko yageze hasi numva uko byagenze ariko simbizi so ni ikintu kiza kubakinnyi navuga nti rwose abakinnyi bafite motivation nk'iyo urumva nawe urakubitwa uhura n'ibizazana ariko ntucika intege urakomeza ugakora kandi ugaduha kanji uryoheye amaso y'abantu n'imitima y'abantu reka ngaruke kuri wowe ni iki kikugora mu gukina role yawe urebye ntacyo noneho uretse role yawe ni iyihe role yindi umva wifuzaga cyangwa uyu munsi uvuga uti iyo nza kuba narakinyire ya role muri kanje oya urebye iriya bampaye nyine iranyuze nta yindi numva nshaka izindi zose uravuga ati yaba zifite birahagije bazikore noneho
buri muntu wese agira tuba turi mu turaganira kuri sinema turi mu biganiro bya sinema ariko mbagiye nkunda guhuza abasineaste bitavuze ngo abakinnyi yo muri kanji n'abakinnyi bahangaha biba bitandukanye no nkumva nifuza ko sinema ya bahamwe ikaza hamwe igakorera hamwe buri muntu wese agira nk'umuntu yireferaho cyangwa se umuntu areba akavuga ati uyu muntu ndamukunda nko muri filime nyarwanda wowe ninde muntu ukunda nko muri filime nyarwanda yabo wireferaho yaba ukunda guswa vuga ati uyu muntu yaze kwa actinga kweli o umukinnyi mu ruhano mu Rwanda hano mu Rwanda umukinnyi witwa Pascaline Pascaline azwi nka Samantha yego yeah uramukunda aranyatingira neza nkabona yego sawa noneho mbere yuko dusoze nshaka kubamenesha amabanga gatoya yakanje nshaka kubabaza utubazo dukeya mugende mumbwira kandi mumbwize ukuri sibyo muri mwebwe babiri ninde wibagirwa imirongo ye cyane ninde ukunze kwibagirwa imirongo ni kanje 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 ne wibagirwa imirongo ye cyane oh yeah byukuri ya ndayibagirwa sometimes mbaho simubeshye nubwo ari njye ubyandika ariko harije bigucika ukaberwaho bigiye neza neza kandi warasoma sivyo kuri set muri mwe babiri ninde ugira akavuyo kenje noneho muri mwe babiri ninde ukererwa kuri site ni njyewe ni wowe ubwo rero uratsinze ariko icyo uzotsinze mu makosa utsinze no ugira amakosa menshi kuri site ariko nyine ikintu kinyereza nyine ababizi ntago ari ugukererwa kuko ba ntakoze hari ikintu batubwiye ko ujye ugira umwuka mukeya kuri site cyangwa no mu buzima busanzwe nibyo iyo nkoze ibintu bimvuna iyo ukoze ibintu bikuvuna ubwo ni nk'ibiki bikuvuna urugero wenda nka sport ntago njye mbasha gukora sport ngo nirukanke oya none reka dusoze tubwira abareba filme nyarwanda abareba kanji niki mwifuza kuba mwababwira mu masegonda makereka tuguhereho okay nifuza kuba nababwira ikingenzi nuko babanza gukurikirana ibikorwa byacu dukora nka kanji bakareba filme ya kanji kandi turabizi ko izaba ryohera bazayikunda ikindi bakaduha nibitekerezo iyo umuntu aguhaye comment akavuga ati hano wakoze nabi cyangwa se wakoze neza bituma ubutaha ufite ugira ikindi wongera cyangwa se ugabanya turabasaba inama nta kindi numva nabasaba yakoze kanje amenyeka mbanze mashimire yes mbanze mashimire amaze kureba episode ya mbere ya kabiri ya gatatu Imana ibahe umugisha amaze gusohoka episode eshatu ubu ngubu ino weekend kino kimwe tugiye gutangira kwa gatatu hazasohoka indi ya kane mbashimira kubw'ibitekerezo kubwo kureba bakomeze bayirebe iri kuri ku Inema TV yaba no kuri Instagram nabo naho bakura amakuru ajyanye na kanji ubwo ni kanji series cyangwa se DJ Lion kuri Instagram yanjye personal na kanji project nyine Instagram page yayo bakomeza kwikurikirana ikindi cyo nasaba wenda reka ngisabe leta muri rusange kamvuge kuri leta abaturage bo nibyo ngibyo nabasaba ngira ikintu saba na leta idufashe ishyigikire sinema kuko ni ibibazo byinshi yakemuye ni ibibazo byinshi bikomeye cyane biruta ibyo sinema ifite sibyo na sinema nayo izamuke nkuko music ihari nkuko football ihari natwe baduhe icyizere byibura nsaba nyakuba perezida wa repubulika nimba aya makuru yamugeraho mudufashe nyakubaha mu na sinema natwe mudutekereze kuko dufite icyo twakora kandi amadevize akaza imisoro kishyurwa igihugu kigatera imbere yego kandi mwakoze nanashimira TV 10 kubw'uyu mwanya mwaduhaye 10 tonight paru na bagenzi bawe imana ibahe umugisha yego reka rero nanjye mu gusoza mbanze mbashimire cyane kuba mwitabiriye ubutumire bwanjye mu kiganiro cya sinema kandi mbararikire ko iyi filme kanji isohoka buri wa gatatu kuri YouTube mwayisanga kuri Inema TV nkuko yabivuze so reka nanjye mbashimire iryo wabagezaga iki kiganiro nitwa Paru kandi
tuzaje duhorana nababwiye ko nzaje bazanira abakinyi ba filme na yaba bakora filme aba abazikina mukaganira nabo mukiyumvira makuru yabo mukiyumvira ubuhamwa myabwabo batanga ubundi mukamenya byinshi kuri sinema nyarwanda reka nange mbashimire.